Indwara zo mu mutwe mu magambo make ni indwara zikunze gufata abantu mu myaka itandukanye, bishobora kuba ari abana cyangwa se abantu bakuru cyangwa abasaza, ku buryo usanga umuntu agaragaza imihindukire mu myifatire, mu mitekerereze, ndetse bikaba byanagira ingaruka mu buzima busanzwe mu buryo burambye. Indwara zo mu mutwe ntabwo bavuga ko ziterwa n'impamvu imwe, usanga ari uruhererekane rw'impamvu nyinshi zikubiye mu ngingo ebyiri cyangwa eshatu. Ingingo ya mbere twafata ni uburyo ubwonko bw'umuntu bwaremwe. Ushobora gusanga kenshi bavuga ko umuntu runaka afite, mu ndimi z'amahanga babyita vulnerabilité, ni ukuvuga ukaba ushobora kurwara kurusha abantu benshi muri rusange. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri ni ukuntu umuntu yabayeho, byaba mu muryango akomokamo cyangwa se navuga mu karere cyangwa se aho yakuriye, n'uburyo yakuze, ibibazo yahuye nabyo akiri umwana, ibyo twita kenshi za traumatisme, zishobora gutuma asa n'unyeganyeze gato mu mutwe. Icya gatatu navuga ko ari ukuntu imibereho y'umuntu aho asanzwe aba, byaba mu muryango we cyangwa se n'ahandi. Muri make, mu ndimi z'amahanga bavuga ko harimo les causes biologiques, harimo les causes psychologiques, mais aussi les causes socio-environnementales. Kugeza ubu ngubu ubushakashatsi ntabwo burashobora kwerekana ko umuntu agomba kurwara kubera mu muryango we harimo abantu bigeze kurwara. Bishobora kuvuga ko ntabwo wavuga ko bihereye ku ngingo bita gene ngo zavuye mu bakurambere muri uwo muryango byagiye ku bandi. Ariko ikigaragara ni uko niba harigeze kubaho indwara zo mu mutwe mu muryango runaka, kubera izo ingingo zose twavuze, ukuntu umuntu yakuze, ukuntu yabayeho, za traumatisme yahuye nazo, bishoboka ko yarwara, ariko bitavuze ko bitambuka mu maraso. Kugeza ubu ntabwo turashobora kubyerekana. Indwara zo mu mutwe muri rusange harimo ibyiciro. Icyiciro cya mbere twavuga ni indwara zifatira mu marangamutima, arizo trouble de l'humeur, cyangwa usangamo indwara bita depression, agahinda gakabije. Harimo indi ndwara bita bipolar disorder. Bipolar disorder yo ni indwara usangamo agahinda gakabije, ariko ukaba wanasangamo indi mihindukire mu buryo umuntu asa n'ufite ibyishimo bidasanzwe, agasa nk'ufite imbaraga zidasanzwe, agasinzira gake, akabyuka kare, agakora ibintu byinshi icyarimwe. Iyo usanzemo agahinda kenshi, umuntu ntashoboye gukora, nta kintu na kimwe kimushimishije,
nta mbaraga afite zo kubyuka ngo atangire gahunda zisanzwe, ndetse rimwe na rimwe akaba yakumva ubuzima ntacyo buvuze ashaka no kwiyahura. Aho ngaho ni agahinda gakabije. Ariko usibye izo ndwara hari n'izindi ndwara mu ndimi z'amahanga bakunze kwita psychose cyangwa na za schizophrenie. Uwo muntu kenshi usanga ni nk'aho atakiri mu buzima busanzwe, atagisabana n'abandi mu buryo busanzwe, ni nk'aho ari mu buzima bwe ku giti cye. Nibo bandi wumva bavuga ngo rimwe na rimwe yumva amajwi cyangwa se akabona ibintu abandi batabona, akabona arivugisha kubera yumva ibintu bimuvugisha wowe utabona cyangwa utumva, cyangwa arabona ibintu abandi batabona. Hari iyo kategori nayo, ariko kenshi byo usanga ifata abana navuga bakuru, uhereye ku myaka 17 gutyo wenda kuba umuntu mukuru. Kenshi usanga umwana avuye mu ishuri utazi n'icyabiteye, cyane cyane iyo bitangiye ntabwo biba bikomeye cyane, bifata cyane cyane uburyo bwe bwo gufata mu mutwe, bwo gushyira mu bikorwa ibyo mwarimu yamusabye cyangwa ibyo mu rugo bamusabye. Byamunanira rimwe na rimwe bakavuga ko nta bwenge azi, nta mibare azi, ntabwo afata indimi, kandi umwana atangiye kurwara. Aho ngaho biragorana cyane no gukora diagnostic. Byakomeraho gato nibwo hazamo ikintu cyo gutangira gusakuza, gushaka kumenagura ibintu cyangwa se kugendagenda nta gahunda afite. Ni nk'aho aba ashakisha amahoro ariko atazi ahantu ayashakisha. Rimwe na rimwe hakazamo ikintu cy'ubwoba budasanzwe atazi impamvu. Nicyo cyagiye usanga umwana yikingiranye mu cyumba, yanze gusohoka, abantu bose abona ko bashaka kumugirira nabi cyangwa se ko bashobora kumuteza umutekano muke. Yatikingiranye ashobora no kurwana cyangwa akamena ibintu, ateganya ko wenda bashobora kumugirira nabi. Ikindi gice wenda nakongeraho ni ibyo bita indwara z'ubwoba budasanzwe, anxiety disorders mu cyongereza, cyangwa trouble anxieux mu gifaransa. Aho naho bishobora gufata abana, abantu bakuru cyangwa se abasaza. Urugero wenda naguha ni umuntu ukubwira ngo yagize ubwoba budasanzwe ku buryo hajemo n'ibimenyetso bifatika ushobora no gusanga mu zindi ndwara. Akubwira ngo umutima uratera mu buryo budasanzwe kandi akabyumva. Ubundi ntabwo wumva ukuntu umutima wawe utera, ariko we akumva umutima uraguruka mu gatuza, agatitira, akabira ibyuya mu buryo budasanzwe, nawe ukabibona. Akumva afite indwara ikomeye wenda y'umutima, wenda gupfa, bagahita bamutwara kuri urgence. Bamupima bagasanga ntacyo arwaye na kimwe kigaragara mu byuma dukoresha ngo umutima warwaye. Bafata ibipimo by'inkari, by'amaraso, ntibagire icyo babona. Ibyo bita trouble panic attack mu cyongereza. Hari n'izindi ndwara zisanzwe zifata umubiri, zishobora kwigaragaza mu bimenyetso z'indwara zo mu mutwe. Wenda urugero nafata hano ni indwara tuvuge bita mugiga.
mugiga ni indwara iterwa n'agakoko kazwi, ariko iyo yafashe umuntu ashobora kugaragaza ibimenyetso by'indwara zo mu mutwe. Hari ubwo ushobora kuba ufite ikibyimba mu bwonko ukaba wagaragaza ibimenyetso by'indwara zo mu mutwe. Rimwe na rimwe abaganga batabimenyereye bakaba bagufata nk'umurwayi wo mu mutwe, bakakohereza mu bitaro wenda by'indwara zo mu mutwe, bakibagirwa yuko wenda byakabaye ngombwa gukoresha ibyuma bidufasha kureba mu bwonko, za sikaneri cyangwa za MRI, zikaba zagaragaza ku mashusho ko hari ikibyimba. Mu kanya twahoze tuvuga indwara y'agahinda kadasanzwe. Hano mu Rwanda hari abantu bafite iyo ndwara batari bake. Usibye ko twavuze ko hari ibintu byinshi, uruhererekane bishobora gutuma arwara, ariko kugira ngo agaragaze ibimenyetso hagomba kuba imbarutso. Umuntu birukanye mu kazi urugero mu buryo butunguranye, ako kazi ke umuntu w'umugabo cyangwa umudamu ufite umuryango aba agakomeyeho, atangira kwibaza nzabaho gute, nzatunga abana gute, baziga gute, akagira ibibazo byinshi yibaza bimubuza gusinzira, bimubuza uburyo bishobora kumuviramo bitinze, atabonye akandi kazi bishobora kumuviramo kugaragaza ibimenyetso by'agahinda gakabije. Icyo gihe muganga ntabwo wihutira gutanga imiti gusa, ugomba no kumenya uwo muntu ni muntu ki, yabayeho gute muri iki gihe gito mbere y'uko atugana, ni ikibazo yahuye nacyo kimubangamiye, kimukomereye, ni ikihe. Wamara kukibona niba ari icyo ngicyo, mu biganiro ugirana nawe, kubera yihebye cyane n'imitekerereze irahinduka, ababona ko ibintu byose bidashoboka. Muri icyo gihe kugira ngo ushobore kumufasha ni uko umufasha kugarura icyizere muri we no kubona ko afite ubundi buryo bwo kubaho, naho atabona ako kazi hari ibindi ashobora gukora byamufasha. Mu Gifaransa bavuga ko muri icyo gihe nta alternative aba afite, nta mahitamo, ababona ako kazi gusa, nyamara hari ikindi ashobora gukora akava muri ibyo bibazo bye, ubuzima bugakomeza. Ibyo twita amarozi ni kimwe mu bisobanuro sosiyete zimwe na zimwe zigerageza gukoresha. Ni nk'abandi bavuga ngo n'amashitani, sinzi nabyita umugisha mukeya cyangwa se watumye arwara. Ni ibisobanuro iyo uhuye n'ikibazo icyo ari cyo cyose kitari n'icy'uburwayi, hari ibisobanuro ushakisha bitewe n'aho utuye, n'amateka y'akarere kawe cyangwa igihugu cyawe. Ugasanga kenshi muri sosiyete zimwe na zimwe n'izacu z'abirabura zirimo, ibimenyetso ntabwo tubishakira mu bwonko cyangwa se mu myitwarire y'umuntu. Ibimenyetso kenshi tubishakira hanze y'umuntu, mu muryango we, mu baturanyi, mu bagenzi be mu kazi, bamugiriye ishyari, hari ibintu bamushyizeho aho ngaho. Ariko mu zindi sosiyete z'abazungu ugasanga bo bari gushakisha indani, niba nta kindi gisobanura indani, bitavuze ko nabo rimwe na rimwe badashakisha hanze.
ibyo nabyita ko ari imyumvire y'abantu muri rusange. Ariko nabyo ntabwo twapfa kubyirengagiza kuko buri sosiyete ijyana n'imyumvire ihari, ariko kimwe ntabwo kirwanya ikindi. Ntabwo bavuga ko ibiri scientifique birwanya imyumvire yacu navuga muri sosiyete yacu, ahubwo ubihuje nibwo wafasha umuntu neza. Wa wundi aza kuvuga ngo ni amarozi, twebwe ntabwo tuba dufite evidence based medicine yo gupima amarozi, ariko mu byo twize tuzi ko izo ndwara zibaho, tuzi ko hari uburyo bwo kuzivura. Icyo gihe uramwegera akabanza nawe akagusobanurira iyo myumvire ye, bitewe n'imiryango, bitewe n'aho atuye, ukagerageza kubyumva, naho utabibonera ibisobanuro, ariko akabona ko ufashe umwanya wo kumva uko we yumva impamvu y'uburwayi bwe, ukabifatira akanya ko kubiganiraho, ariko nawe ukamugerageza kumwereka ibindi bishoboka, kandi ko hari n'uburyo ushobora kumufasha. Aho ngaho niho twebwe twita alliance thérapeutique, no gushakisha uburyo wagira na confiance n'umuntu uri kuvura. Ntushobora kuvura umuntu witwara nk'umuspecialiste gusa ngo nize ibintu byose ndabizi, ibintu byose ndabyumva. Oya, umuntu ukugana niwe specialiste wa mbere mu bibazo bye. Ugomba kumufatira umwanya ukumva ibyo yazanye, uko abyumva we mbere, hanyuma nawe ukaza kumubwira ukuntu byumva bitewe n'uko wize na experience ufite. Mukagira aho umuhuza, nibwo ushobora no kumuha imiti akayemera kandi akayifata neza. Indwara zo mu mutwe kimwe n'indwara z'umubiri, harimo indwara ziza zikavurwa zigahita, ariko hakabamo n'izindi ndwara ushobora kuvuga ko umuntu iyo afashwe agomba gufata imiti igihe kinini cyangwa se ubuzima bwose. No mu ndwara zo mu mutwe naho hari indwara nk'izo ngizo, nk'iyo ndwara nakubye mu kanya yitwa bipolar disorder, harimo imihindukire mu marangamutima. Rimwe umuntu akaba afite agahinda kadasanzwe, ubundi akaba afite ibyishimo bidasanzwe. Nk'iyo ngiyo ni imwe mu ndwara zo mu mutwe, biba ngombwa kenshi ko umuntu afata imiti igihe kinini cyangwa se ubuzima bwose. Indwara zo mu mutwe urebye neza ni indwara zigira impact ikomeye muri sosiyete yacu, cyane cyane ko iyo umuntu arwaye nk'izo ngizo indwara zisaba kuvurwa igihe kinini cyangwa se ubuzima bwose, ntabwo bigira ingaruka ku murwayi wenyine, bigira ingaruka kuri famiye ye, bikagira n'ingaruka ku muryango, bikagira n'ingaruka kuri sosiyete nyarwanda muri rusange, ndetse no mu ngengo y'imari, kuko imiti dukoresha ni imiti ihenze, irahenze cyane ku buryo leta, dufite amahirwe y'uko leta ibidufashamo, abarwayi bakaba bayibona mu buryo bworoshye. Naho ubundi umurwayi umaze igihe arwaye atagishoboye no gukora byamugora. Inama nagira abaturarwanda ni uko indwara yo mu mutwe ari indwara ishobora gufata uwo ari we wese,
uramutse ugize umurwayi mu muryango cyangwa se mu karere utuyemo, gerageza umufashe mu buryo ushoboye, mu gihe bitararenga umugire inama ajye kwa muganga, mu gihe byarenze atagifite ubushobozi bwe bwose bwo kwifatira ibyemezo, umufashe umugeze kwa muganga hakiri kare, atarigirira nabi cyangwa se ataragirira abandi nabi.